Ubugari nari nangiye guteka atangiye gushaka kubimena. Kareka, ahubwo mpise nsora n'ifu kugira mwemeze. Nawe kurikira nyoko kwa nyoko. Ndakubwiye, mama. Ariko se ubu ni gutyo tukwirukanye koko? Umva, sinzi icyo ndamukora, nimba nzamuvuna akaguru, nimba ari akaboko, simbizi. Kugira ngo bakunde banjinyori sha viviya sha arambana, ariko ndamwica ni hahandi kuko mbona igira kera hakajya. Viviya, ndakubwiye sha, ndakubwiye Viviya, n'umuntu ugira ayo sohoka aho ngaho, sohoka. Mama, ndakubwiye. Uzi ko ushaka kuzatwica kuko mundi ubona turi bagiye, uzi ko ushaka kuzatubaga turi bazima. Mwahinze he? Ibyo twavuze Bahinze bitari se ukuri. watubyariye Ni ibi. ubusa. Viviya sha. Ahubwo mbona uba wigize ufite amahane menshi. Wagiye kunywa ibitabi byawe. Ako nenda kubwiye kunywa itabi? Kwabaye chronique y'ibitabi. Utazankuramo ijisho. Koko utinyuke ugenda ufatanya na nyoko mwicare mu nama y'abaturage. He? He, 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 he. Sha, Viviya, Viviya. Noneho aratwica. Fata ahukane kwa nyoko. Kwa nyoko. He? Kwa nyoko wa kintu we, kwa nyoko, kwa nyoko vuba. He? Umwana watuwe. Yirukankana kwa nyoko, kwa nyoko vuba. Meza ni nase zanjye n'izanjye kwa nyoko n'ibindi byawe bisigayemo bibi aho biriya si ibyawe sha. Buriya nawe kurikira nyoko kwa nyoko. Ndakubwiye, mama. Ariko se ubu ni gutyo tukwirukanye koko? Dore n'izi nkweto zawe nizo ubikamo ibimogi byawe, jyana. Mane ngo wazitatu, hano hari urumogi mperuka gushyiramo. Nta kindi cyawe gisigayemo. Ariko se bra, uragenda ujya he? Ndende! Nta soni ugira, ugiye Genda! kugenda. Ese kubona yanyikorera ryangiza umukarani? Shyira ibyo bintu hasi, uragenda ujya Bibiya naguhombanya, irukankana. Ubwo wamunganura tujyana hano ni mu Uragenda ujya he? Ntabwo wisanzura aha ngaha, wowe uzi nuko. Asigaye noneho nushaka utwice, sawa? Urigenda urigenda iki ngo iki? Ziba muri izi nama zizakizwa n'iki? Ntabwo bizashoboka, natwe tuzakwinigira abantu batatu, ubundi uzadukubite. Ndakubwiye ngo sinshaka gusumburutsa iwanjye, urumva? Nushaka gukubita uzagende baguhe nk'ako kagari uzikubite, nta soni, kigoryi gusa turi. Kandi narakubwiye Viviye, narakubwiye ujya kubyara runo rucucu rwavutse rukomeye nk'impongo, ntabwo rwagombaga gukura ngo urube urundi. Ni twebwe tubitera, ubundi nitwe tukoshya. Viviya, warangiza ukajya gushinyika mu nama ngo ntuye karyamapyi kariragira umuruho. Ikintu twavuze bundi kitari cyo ni iki? Ko ari uko bavuga ibigoramye imihoro ikarakara. Ndi ikigoromanyi. Biri hano bimeze bite? Bakubimeze buri ngandebera noneho uyu nguyu. Biri aha ngaha. Ndebera. Hano bimeze bite? Wowe urabura kudukiza, wowe ukaza usakuza ngo bimeze gutya. Wowe bimeze bite ko muri Hoya. byose kavuye aha ngaha, bimeze bite? Ntabwo usaza ariko uvuga ngo ndi ikigoromanyi mwa. Ese ko uvuye mu nama uri gusakuza ugeze Ubundi n'aha mwebwe ngaha? ni mwebwe mwoshya aka gasaza, muzareke tuzagakubitira hano mu Ubundi bibona. iki gisaza muze bimeze bite wowe? Reka rero nawe nkubwire. Uyu ni umuyobozi. Hano ni iwanjye si iwawe, nazana umuhoro wanjye nkakwereka. Uretse nawe mwana, uretse. Hano ni iwanjye si iwawe. Uyu muhungu waje ubundi twamufashije mu biyobyabwenge, none nawe umeze nk'umuhungu wawe. Uteka ayo mazi uyanywe. Ngo mwiki? Uretse reka bateke abana, reka abana bateke. Bateka se bahaye? Reka bateke, jya ureka abana. Ah, ntabwo ari bya bindi usanzwe urira. Nubwo wenda wowe wagize ikintu ukora mama wawe, ariko ntabwo watuma abana batarya. Muteka, reka nkubwire, ndakubaha urabizi. Ntabwo usanze uyu mugore ari kunuka ngo ndi ikigoromange, ngo ndi umuhoro ngo wagoromange? Ntabwo usanze uyu mugore ari kunuka ngo ndi ikigoromange? Yose yaje kurega mu nama ngo ntibajye. Ubundi ukuntu biba bimeze, iyo umugore avuze nabi nawe ntabwo uvuga nabi. Huya ni ukumuhombanya. Guteza akavuyo ngo urasanga mudunda nyanga, ugasanga buri wese avuye amaraso. Ubundi se mu by'ukuri ninde muturanyi uyobewe ibyacu? Kuri kuvuga ngo iki? Ninde muturanyi uyobewe ibya hano? Hamagara Rose umubaze. Murimo muve mu nzara mutekere. Uyu mwana wawe ntabwo yiga. Yiga iki ngo agiye guteka? Mbese kuri kubibika ntabwo bari burya abana bawe. Ubu abantu N'abakarori. abantu muturanye bazi ko abana bakunda kuba amakimbirane. Neza nyine ndizijyanye. Umva muteka, hamagara Roza mbero. Zanjye. Roza we! Rwose Ngo ngo iki? mutekane. Eh. Ubu ngubu murebe uko ntaho agukinze. Uraza kunsuzuguza abana iwanjye Ahubwo bose. se ibibazo biri aha ngaha niko madamu we bimeze bite? Ibintu by'aha ngaha bimeze bite ko mbona buri munsi mwaba mumeze nk'aha, bimeze bite? Si nguyu Roza, komangira Roza aze. Niwe uri buguhereze ukuri. Mwambabariye mukimurikira urusaku hari hepfo nkabanza nkiteka. Niko Roza arimo. Gatekerwa mu gatebo wambwa nawe. Arimo rwose. Jya mwigira kera hakajya he? Ninde wakomanze? Ni umutekano aje kubareba. Ariko mana, ibyaha ngewe maze kumva mbirambiwe. Buri munsi bahora mu nduru, ntibajya batuma ndyama, ntibajya batuma nsinzira. Maze kubirambirwa. Kagamira igiti nawe. Kaniro. Singuyu. Kwa gisaza. Dore nguyu umuturanyi nakubwiye. Ntabwo utazansuzugura, ngewe niyishyurira inzu, nta mugabo ngira. Kuba utishyura inzu ntibiguhe kumenyera. Ariko urumva nanjye ushaka kumenyera, nanjye nakumenyera kuko ntabwo njya ngira imikino mu buzima bwanjye. Ariko we. Ibiti. Kaje kubwira. Urajyayo wa gisaza, icara hasi. Umva, nubwo uri umugabo ngewe nkaba umugore. Uri mu maboko y'ubuyobozi. Ntabwo twajya mu mitsi ngo ubashe. Hasi hasi. Ro. Kumva. Na Roza. Niko Ro. Karame. Karamizwa amasega hambere. Asigaye. Akagamizwa amase atunga umuntu uko umuntu atungwa n'ibiryo. Nabi iwawe ntubagaburira, uzajya ubagaburira amase. Uce bugufi niko, icara hasi turaza tupanga ibintu byunguka, mureke ibintu by'inuze. Ariko dupanga. Icara hasi. Njyewe reka nkubwire. Icara hasi. Nubwo nahicara. Hasi wa gisaza. Icara hasi. Hoya, ariko ntukagire agasuzuguro. Oya, uretse Niba nawe. usuzugura umugore wawe, njye ntabwo ndi umugore wawe. Mumvaneho urusaku basi mugende mwicare hariya. Agiye guteka yahinze he? Ariko ubundi iyo utahashye Birirwa baboshye. abana bagahaha, uzajya ubabuza no guteka. Ariko bahashye. Mubayeho gute? Wahora ni iki? Ari uguhaha, turemera tukihiringa n'abana banjye tugashaka ibyo guteka. Ngase mu zaherege. Sinzi ikintu kimubwira yuko bihiye, njya kubona nkabona atungutse hariya araje, byose agahita abifata akabirya imbere y'abana, nta no kubaha n'ikiyiko kimwe ngo bakoremo. Nyiroza, si ujya umpera abana ibyo kurya? Ngurihiringa uriheregise. Abahoza ku nkeke, barateka, Bari akaza ku mugozi. akabyirira. Aba bantu rero uku nguku bareba bararushye. Uyu mwana wanyu yarananiranye, yirirwa anywa itabi buri munsi, ntago ajya ahosha. Kandi ni ukubera mwebwe. Mbese ubwo mwaba mufite amakimbirane hagati yanyu, uyu mwana we akamera neza. Ikintu tugiye gukora, mugiye gusiga muvuze yuko mutazongera wenda ibintu byo kugira by'amakimbirane hagati yanyu, kuko ninongera kubyumva we muzehe ntabwo uzarara aha ngaha. Uzagutwara amaguru ari hejuru. Bwana muyobozi rero, mbabarira usiga ucyamuye ibyo muri uru rugo, kuko bimaze kundambira, sinduhuka intambara, bahora bansakuriza buri munsi. Ndabihaze, siga ubikemuye. Biri burare bukemutse nawe, kandi ibintu by'ibiyobyabwenge twavuganye ko niwongera kubisubiraho utazarara aha ngaha. Wari wamfata nk'itabi. Ntabwo ujya urara utanyweye itabi. Waramfashe se. Ahubwo nitwongera kugufata uri kurinywa, tuzakujyana na siko wawe, kuko mwese mwigize ibihaza aha ngaha. Twongera kumva ibintu by'ibibazo aha ngaha, dushaka umutekano mu mudugudu wacu. Ako nshaka n'umutekano wa mama na mushiki wawe. Ibyo byo birakemuka uyu munsi, ndi buva aha ngaha byakemutse. Urakoze cyane. Abaturanyi nta kintu bajya babikoraho. Ibyo byo by'umusaza nawe ari kubyumva. Muzehe Gahinda wongeye gukora ibintu nk'ibi ngibi, ntabwo uzarara aha ngaha. Iki kibazo nicyongera kuba uzahita umbwira. Nicyongera kuba nzahita nguhamagara rwose. Uzampamagara. Nimero zawe Ni ndazifite. umuryango ku wundi Nze nkwereke rwose. utuntu nikorera. Uri muzehe, ikintu twumvikanye cyo byongeye kuba aha ngaha, iyi karitsiye uzahita uyisezera, kuko niwe wananiranye mu mudugudu wose. Namwe ntimugire ikibazo, ibintu byanyu byakemutse. Rwose murakoze cyane. Kanigendere. Ngiye gusoma agacupa. Nta bibazo bizongera kuba muri iki gihe. Mara aha ngaha ntimugire ikibazo, mwe mujye muryama mwumve ko mutuje, umusaza nta bibazo azongera guteza bindi. Udukijije kiriya kivuye cyendaga kuza. Kandi namwe Urakoze cyane. namwe mukagira ibintu by'inuze ngo mwe mufite ubwoba, mujye mwumva nyine ko ewana mwisanzuye, kuko mufite umutekano uhagije. Utazabona uriya musaza yarananiranye, ibibazo bye tugiye kubikemura, ntabwo azongera kujya ananirana kuri ibi. Ko mu minsi mike rwose niyongera gukora biriya bibazo bye tuzahita tumutambikana nabi. Erega ubundi niwe muyobozi, se ubundi uriya gitifu wanyamaze iki? Manje gukemura ibibazo byanjye nk'uko mbizi mu mudugudu wanjye. Ahubwo ubutaha we tuzagutora, kuko n'umuntu ariwe ushoboye akazi. Iyi ntambara gitifu ntabwo aba yikijije. Aho musigara Rwose murakoze cyane, ni ukuri pe, sinabona uko mbashimira, gusa Imana ijye ibaha umugisha. Aho musigara amahoro, kandi mwumve ko nta kibazo muri karitsiye. Cyayi kimeneye agakono rwose. Uriya muyobozi, Imana ijye ihora iguha umugisha. Nubwo uriya muyobozi tuzamutowe. Mukuru uriya Urabona muyobozi ikintu ntabwo adukoreye? Ariko Vivi, reka nkubwire, buriya uriya mugabo wawe yaragusuzuguye. Ngiye nta mugabo wakoroga kabiri gatatu, kuko mu mutwe wanjye niba habamo ibivumvuri, niba habamo ibiki, nta mugabo wankoraho inshuro ebyiri eshatu, kuko naba namaze kumushota imigeri nkaguma mu buzima bwanjye nyine. Sha Roza. Narabimubwiye ngo ajya mu bandi bagore akananira ngo ntabwo ajyamo. Yumvishe uyu Niba munsi yabonye. akunaniye mureke. Rwose ngewe kuvuga ijambo guta umugabo mba numva ari ikintu gikomeye cyane nyine, adutesha umutwe gusa nyine. Cyakoze Mana ronange hari aho ugeze numva ndakugarukiye. Ubwo umuyobozi rero ahavuye akaba abikemuye, reka nanjye ngende mbe ngiye mu rugo, mu kanya ndaza kujya mu murima wanjye, musigare amahoro. Rwose ro urakoze, nawe ni ukuri urakoze pe, kandi uri umuturanyi mwiza, ntacyo nakunga. Reka duteke, wenda mu kanya aragaruka. Imana ifashe ntaze kuba yiyoberanyije Wamba bari ku ushaka muyobozi. gutegera inkono. Kabanze zane isafuriya maze. Roza we. Karame sesi, ndakumva, reka nze nkwitabe. Uraho? Uraho neza. Se ko watinze kunyita? Aha nakumvise, ariko mpita nza nirukanka ngo ntasanga ucitse. Mbarira ibyo abaturanyi wawe waragowe. Ese buriya urasinzira? Njyewe maze kubimenyera, nabifashe nk'ibisanzwe. Gusinzira sinsinzira, ntangwa no gusinzira gusa nkumva Ejo intambara yabaye. bundi nari mvuye kwa Kazungu guhaha isafuriya hano, ibuni hano, ariko mwirukankana. Mbabarira. Noneho mbona ndahengereza, mbona wa mwana we w'agasore kakandi gakunda kunywa urumogi n'amatabi karimo kumuhinda. Umuyobozi nawe baraje, undi nawe ati ibishyimbo byanjye ngarabyibye, undi nawe ngiki bya bintu ni ibi. Mbabarira, ibyaba ari abantu ngewe ntabwo nabivamo. Enda ndagiye, ngewe nigiriye mu mirima yanjye, ibyo ntabwo nabivamo, maze kubihaga. Shabara sinzi ko uzabivamo. Ako se mwana we unywa urumogi? Ubu nawe ujya wumva amagambo y'abantu, aha nawe umeze nkabo, ubwo nawe urabyizera? Njye ndakubajije nk'umubyeyi wawe, sibyo? Ngaho mbwiza ukuri, urarunywa koko cyangwa ni ukukubeshya? Yewe se aho gake. Ngo? Ntabwo nkafata nyine, nigeze kunyura ahantu barimo baraca nsa nkaho bari nk'ukuntu nsa nk'urebaho ukuntu, ariko naje kubabona ukuntu mpita nigendera ukuntu nyine byarangiye ukuntu ntazi, sinzi. Ariko tubiveho, umbaze. Umwana wawe wanyweyeho bikujya mu nda? Siko numva bikomeye. Cya gisambo kiriyora. Ndaje. None se ugiye hehe kandi? Kanze. Ariko se mwana. Buraka buraka bize bite simama? Uri noneho hano ntango zihari, uri gukubita kazamuka fresh, nta muntu kumva noneho. Erega ikibi n'ibiraha byose, dore. Mwana, reka reka, ubu buri burabwaga turi idage. Nanjye njya nkureba. Ariko ubwo mwana uri kuri kuninza umfashije ku kaboro. Ndagasi ndabona waraje kwivuguru sanirizize, ndabona waraje kubaserembera wari ikidage. Jya wibera igi wayigenge, ibindi ubyihorere. Rega nubwo mu rugo buriya bose mama babona nk'uburoni, buriya wagenda nka filime baba bari kunkinira, ubu isafuriya inyura ku mutwe, ubugari babu ehe. Ese ubundi ko mutari mwaka ubugari mwatetse? Natwe turobamo, ntabwo turya. Rero tunzwe n'iki? Cecekere. Tunzwe n'iki se? Tuza sha, ni amayeri y'umuntu gusa. Uri kubona uyu mutwe uri kubona uyu mutwe urimo igikoma. Nkorera igipapuro vuba n'inkorera urumogi. Mba nagasoje ishumi yanjye. Ibintu dukoreye papa se? Utavuga ko muroboye ibyo yigize none. Ibintu tumukoreye Mfasha, mfasha. Umutekano arahageze, ibintu byiza dukora hagera umutekano akihagera bise twigira bere. Reka reka. Ehe, vuba Mani, vuba cyane vuba, mani, rwose. mani, Kamubwize ukuri, izi bintu papa tumukoreye, umutekano ahise ahatakara rwose ngo wagira ngo ni Imana yari imutwoherereje. Ubugari nari nangiye guteka atangiye gushaka kubimena, gareka ahubwo mise nsora n'ifu kugira mwemeze. Yaratangiye kutujugunyira imyenda n'amameza, ibaze umuntu Ahubwo se? Yarageze ku imeza nsohorera ngo mugende. Ahubwo se ko nzi ko amafaranga yose abanyajyana kwa Karori ifu mwayikuye? Ay, Imana isigaye yirindira abayo koko. Ese ubura ukubona ikiraya cy'Imana nabaho gute koko? Gira vuba bwa nkakubite vuba. Jewe man niho ubukire nigiye no mu kazi, dore mwino minsi man mfite akajob ahantu ewana. Mizigo nsigaye ndi nayo. Niba leta ko uhagaze kandi nkucurike, n'ubundi sinacuritse bake. Ndabona ibigori byanjye byaneze bikeneye gusarurwa, imizi irenda kubimaramo. Bibimaze tudakuramo n'ibyo guteka. Ariko ubundi inzira ndi kubona irajya. Bariya se bari gukora iki? We murakoze ko kavura inkweto mu murima wanjye, murashaka mwimana mu murima wanjye murakora mwiki koko? Murakora mwiki mu murima wanjye? Niba mwagize senga kunyweramo itabi. Ese mubwire nyina wa mugabo. Urabona yambaye ipantaro ijyana umugabo, umurima wanjye mwawugize akari akajya mwirirwa munyweramo itabi. Oya, no se tayi mfite, ese nambara urukweto nyine, ese nambara urukweto. Umva, njyewe ibyanyu maze kubirambirwa. Arancitse, ariko nzawongera mufate. Nimufata bwo tuzabonana. Umva, sinzi icyo nzamukora, nimba nzamuvuna akaguru, nimba ari akaboko, simbizi. Niba ndakubwira ahantu hunjyana, reka mbabwire, Bibiyana yarananiye, aragenda arananira. Cyangwa reka nkwereke. Reka mukubite. Banza umuhungize uyu muntu, uri kubona Reka mukubite. atanadupfira. Wowe nimukubita ndabizi Oya. kandi ndagukubita uraba muzima. Kandi ndakubwira. Ndagukubita uraba muzima. Ndakubwira ngo Bibiyana. Urabyuka ntabwo ubyuka. Hano ni mu muhanda, ni inzira icamo abantu, ntabwo ari iwanyu. Nimba Byuka. nakubangamiye. Tugende, byuka tugende. Nabonaga avanga urwagwa na Knowless, Primus na Konyagi. Nicyo biba byamugize. Fata hasi, fata hasi. Ngo Bibiyana, ndakubwira ni hahandi hakugana. Njyewe ndakubwiye ngo munkiriya Bibiyana, Bibiyana. Ariko Viviana naruha nagorwa, ariko Mana. Kuko wajanga yaba yanyweye ibiki? Ngaho nimumfashe tumujyane kuryama. Ubwo uzana tumusanze yaguye mu muhanda neza, yagiye yaryamye mu muhanda. Ngaho se nimumfashe Ariko tumugeze mu Viviana nzu ubundi aryame. mubanye mute? Kuki arimo aravuga? Fata imbavu z'ibumoso, fata imbavu z'ibumoso. Inzoga wagira ngo bazivugusemo neza. Tumutware gake mwuka byara. Ni nko Tumutware gake. Aho undi kucyanywa inzoga. Ni nko gutwara ikigega. Kucyanywa inzoga kuri normal. Mumbwire nanjye mbabwire.